Vision Talk. Ndagusuhuje cyane kandi nguhaye ikaze, wowe udukunda ndetse wowe wakoze subscribe by'umwihariko. Warakoze cyane gukanda kuri subscribe, ndetse Imana iguhe umugisha. Niba nawe utarakanda subscribe, nagushishikariza gukanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru ndetse n'ibiganiro ngenda nkugezaho umunsi ku munsi. Mbere y'uko njya kubasobanurira izina, mbanza kubabwira ko impano nziza wahereza umwana wawe ni ukumuha izina ryiza, ndetse ukamuha izina risobanuye ubuzima, ukamuha izina risobanuye buri kimwe kuri we. Umukunzi wacu yadusabye ko twamusobanurira izina Daniela. Niyegere hino maze mubwire ubusobanuro bw'izina Daniela kugira ngo ibintu byose bikomeze kugenda neza cyane. Daniela rero ni izina ry'abakobwa, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Igiheburayo, rikaba risobanura "Imana n'umucamanza wanjye". Urumva ko rero abantu bitwa Badaniyela bafite izina ryiza, bafite izina risobanura ikintu cyiza cyane: "Imana ni umucamanza wanjye". Wowe wambajije Daniyela, nizere ko ahangaha first, ubwa mbere, umenye icyo Daniyela risobanura. Risobanura ngo "Imana ni umucamanza wanjye". Bimwe rero mu biranga ba Daniyela: Daniyela ni umukobwa urangwa no kwihambira cyane, arakora pe, aba ashaka kumvikanisha neza ibintu arimo kugira ngo ubyumve neza, kandi atanga umutekano mu byo akora byose, azi kubana neza n'abantu, ni umukobwa mwiza ndetse mu bigaragara. Bagira rero uburyo bwabo bwihariye bwo gukora ibintu byabo, kandi bazi gufata n'ibyemezo. Ba Daniyela rero bakunda kubaka ubuzima bwabo ku bintu bifatika. Aba ari abantu bashikamye cyane cyane mu myanzuro bafata, mu byo bakora byose, kandi ubuzima bwabo buba buri ku murongo. Ntabwo bakunda akajagari ka kandi buri muntu wese aza ngo guki, ngo guki, ngo oya. Ba Daniyela ni abantu bari sérieux cyane, ni abantu bari sérieux cyane ku rwego rwo hejuru udashobora kubyumva. Ntabwo bakunda akajagari, ntabwo ushobora kubasanga mu bintu bitameze neza. Bakunda rero kugira ukuri, bakunda kuvuga cyangwa se bakunda ubutabera, ndetse bagira n'ikinyabupfura. Burya ngo ba Daniyela ni abana beza cyane. Kimwe rero ni mu bibangamira ba Daniyela: burya uko umuntu yaba ameze kose, hari igihe agira ibyiza ndetse akagira n'urundi ruhande habamo ibimubangamira. Kuri Daniyela rero, niba uri inshuti ye, niba uri umukunzi we, niwe witwa Daniyela, ibi bintu waba ubyumvishe cyane ndetse wabishyiraho akantu kugira ngo utazajya ubangamira umukunzi wawe cyangwa se nawe ubwawe utazibangamira. Daniyela rero ngo bimwe mu bintu bimubangamira cyane ni ukubona umuntu arengana. Iyo ugerageje kumubangamira rwose akwanga urunuka, kugera no kwiyumvamo bikagorana. Iyo Daniyela akubonye urimo ubangamira umuntu, ni ibintu adakunda cyane, ndetse ni ibintu bimubangamira, ndetse ni ibintu uko byagenda kose burya ngo ntabwo bimushimisha, ndetse no kumuvamo ngo biragorana. Mu buzima rero busanzwe, Daniyela yumva neza ibijyanye n'ubukungu ku buryo nakwibeshya. Arumva ko ba Daniyela ni abahanga cyane ku kintu cy'ifaranga rwose. Ndakubwira ati mushake ba Daniyela mwa bagabo. Amafaranga ye ntabwo ajya apfa gupfa ubusa uko yiboneye, kandi usanga abayeho yishimye, usanga abayeho ubuzima bwuzuye, usanga Daniyela aho ari hose ngo ameze neza cyane. Rimwe na rimwe rero iyi miterere ya ba Daniyela ituma hari abatekereza ko nta kintu kibavaho, gusa ngo biterwa n'ubwenge buhagije baba bafite mu bijyanye no gukorera amafaranga ndetse no kuyacunga. Bakunda rero ibintu bibashimisha, kandi barekura amafaranga yabo mu bintu bumva ko bifatika gusa. Cya kintu kidafatika gusa burya nta n'ikintu yakwereka. Izina rero Daniyela ni izina ryagiye ryiswa abantu benshi ndetse baba bagiye batandukanye, ariko bamwe muri bakeya naguteguriye nshobora kukubwira mu bantu b'ibyamamare bageze kwitwa ba Daniyela, hari uwiswe Daniela Monet. Daniela Monet ni umukinnyi wa filime w'Umunyamerika, ndetse n'umuhanzikazi, akaba na rwiyemezamirimo. Undi nawe wiswe ni uwiswe Daniela Mayanja, yari umugore w'umuhanzi w'icyamamare muri Uganda, Jose Chameleone. Ahangaha ntekereza ko ahangaha ushobora kuba umuzi. Undi rero ni uwitwa Daniela Pick. Daniela Pick yari umukinnyi wa filime, umuhanzikazi wo muri Isirayeli, ndetse akaba n'umugore wa Quentin. Urumva ko rero ibi ngibi ibyamamare byinshi byagiye bihurira kuri aya mazina. Urumva ko rero iri zina ni izina ryiza cyane ushobora guhereza umwana wawe, maze ibintu byose bikagenda neza cyane. Niba witwa Daniyela rero, ndagushuhuje cyane, ndetse niba witwa Daniyela ukaba utarakanda subscribe, rwose waba warahindutse, kubera ko ntabwo waba uri umuntu mwiza cyane. Ntekereza ko rero wadusabye ubusobanuro bw'izina Daniyela, nizere ko ubwumvishe kandi ubuteze amatwi. Ni byiza cyane ko nawe niba ufite izina twagusobanurira, watwandikira muri comment tukarigusobanurira, even niba ufite. n'ikindi kintu cyose wakwifuza kutubwira, turahari kugira ngo tubigukorere gatanu kuri gatanu. Ndagushimiye cyane rero, komeza ubane natwe, komeza udukunde kuko natwe turagukunda cyane. Stay tuned.